ntabwo ikirimi nubundi ntabwo ururimi rwabigisubizo cyane kuko na cyane ko rudakomoka ahangaha, ariko ntabwo umuzi w'ikibazo ari ururimi. Ndagira ngo utandukanye ibyo bintu byombi. Ntabwo ikibazo Afurika ifite ari uko idafite ururimi rwayo. Ikibazo Afurika ifite ni mari ntabwo mari nushaka kuzana biriya bihugu bya mari Burkina Faso ntabwo bigejwe hariya na panafurikanizime nta n'uruhare yagize mu kuba bageze kuri uriya rwego. Bariya ni abantu, ni ikintu cyakozwe n'ubuyobozi bariya ni abarevolusiyoneri, ni abantu ni generasiyo yari irambiwe imikorere ya generasiyo ishaje. Kandi ngira ngo niba wibuka neza ubungubu ari amahanga yarayanjamye yajamye biriya bihugu byagishyize hamwe ari Afurika yuzuye ubumwe. Ntabwo yigeze ibashyigikira ari CEDEAO ntiyigeze ibashyigikira ibyo bita Regional Economic Commissions. Nta n'umwe wigeze ubashyigikira ngo tuvuge yuko maye bumva yuko kandi bashimishijwe n'uko abana urubyiruko cyangwa ino generasiyo izamuye spirit y'abatangije panafurikanizime y'ubumwe ndetse no gukora, aho usanga barakatswe baratukwa bagerageza no gufatirwa ibihano kandi babifatirwa n'imiryango babarizwamo ya Afurika. Uro ntabwo wambwira ngo ni panafurikanizime iriya irimo kubikora. Nta kintu panafurikanizime yashimirwa ku birimo kuba muri kariya gace. Biriya ni ubuyobozi, kandi impamvu zimwe mu mpamvu panafurikanizime igenda inabura imbaraga ni uko iri mu bayoborwa, ntabwo iri mu bayobozi. Ntabwo ari kandi yatangiriwe mu bayobozi. Ubu rero abayobozi bacu, abayobozi b'umugabane, nta n'umwe n'uyifite ayifite mu ibanga ry'umutima we, ariko nta n'umwe ushobora kujya hariya ngo ayirwanirire yemere no kuyipfira nk'uko abandi bayipfiriye. Ibyo rero bituma irushaho kubaho ari ikintu kiraho kimeze nk'akadahumeka. Ni ikintu kiri mu nyandiko, ni ikintu kiri mu manama, ni ikintu gifite abantu bakajya mu ndege bakajya mu manama bakanywa ibyayi bagataha. Ariko washaka umusaruro wacyo mu buzima bw'umunyagihugu ukabumura, barabivuga neza bikaryoha, bakajya bakabyandika neza bikaryoha, ariko nta musaruro wayo ugaragara kuri iyo. Ntacyo gusubije ariko nakubwiye ko ari ukubera yuko badakorera Afurika. Traore ni umwana, ni generasiyo ibyawe n'uburibwe bw'uyu mugabane wanyuzemo. Traore ni ikimenyetso cy'agahinda k'uyu mugabane. Rero agahinda k'uyu mugabane kazagenda kabyara ba Traore benshi. Ariko ikibazo twakabaye twibaza ni wanga ese abo ba Traore bazaramba bingana iki, kubera ko n'ababatangiriye muri uwo mujyo ibarambye bagiye bapfa ari abasore. Traore bamaze kumugabaho ibitero bya coup d'etat udashobora kubara kuva yatangira kuyobora kiriya gihugu. Ukibaza se ibyo biratanga ishusho imeze ite imbere ku bandi bana cyangwa se ku rubyaro rumeze nka Traore? Ubu ni uburyo bwo kubatera ubwoba, ni uburyo bwo kubazimya, ni uburyo bwo kubakinyagaza kugira ngo n'uwari ugiye kuvuka, iyo nayo yari igiye kuvuka ivemo itaragera aho igera. Ibyo ni strategi z'abazungu kandi iteka ni uko bagiye bakora. Niyo mpamvu urebye kuva muri za 80 63 kugeza muri za 80 na kangahe mu gihe cya ba Lumumba na ba Sankara, hashize imyaka myinshi cyane tutarongera kubona abantu bafite ibitekerezo nk'iby'abangaba. Ni ukubera yuko abazungu bashoboye gutera ubwoba
nubwo bahuriye n'ikintu gikomeye cyane no kuciyagaza ubushobozi bwashoboraga kubyara intwari nk'izo ngizo. Urumva? Noneho inda zakabaye zibabyara zikavamo imburagihe. Ni icyo ngicyo tubona kuba guhera muri za 80 kugera uyu munsi mu 2020 kangahe nta kigeze kibaho ubu twaragiye tugira abantu aba compaure n'abandi nk'abo ba Mututu bande bayobozi nyine nka ba Burubiya wa Kameroni ba Burubiya tukagira tukagira ubona bameze nk'aho babyawe n'indi imwe n'ubwoko bw'inda imwe kuko iyindi ifite icyuma gihora gikuramo impinja zitaravuka. So dufite ikibazo cy'uko tubyarirwa abayobozi n'inda imwe kandi iyo nda ntabwo ari nyafurika. Iyindi inda y'inyafurika baragerageza kuyigira ingumba kuko igerageje kubyara gutwita uruhinja ruvamo rutaravuka n'urugerageje kuvamo bakarwica rutarakambakamba. Nibyo ngibyo, iyo niyo realite ya Afurika. Nicyo kibazo dufite nta kindi. Naho ibindi ni za kadahumeka ziri aho ngaho, umuryango wuzuye muri Afurika ni kadahumeka iri aho. Niyo mpamvu ubona ntacyo ibatwaye, uriya muryango kuri hariya ntacyo batwaye kubera yuko ni intare yivuga gusa ariko idafite amenyo. Nureba Pan-African movement ni ikintu kiri aho tujyamo tukavuga tukanywa ibyayi tukandika tugakora presentation tukahiza ntacyo bibatwaye ntacyo bayatakaho kubera ko nta bushobozi ifite kuko ubushobozi bwayo bwari bushingiye ku buyobozi, ku bayobozi. Kandi abayobozi indi byara abayobozi ubu ngubu iri mu maboko yabo, iri mu maboko y'abazungu. Niyo mpamvu Pan-Africanisme nta kintu ntabwo ryewe mbibona gutyo. Nibyo nakubajije wowe, nyerekaho bishingiye. Kuko ubu se mu Rwanda habaye jenoside, abantu jenoside yakorewe Abatutsi, abantu bica abandi ari uko batumvikana ururimi se ruba ishingiro ry'ubumwe ryari? Ururimi mvuga ni ururimi uvuga ngo ni urwanjye rukomoka. Ibyo ntaho bihuriye. Ntabwo abantu kugira ngo baryane cyangwa se bagire amakimbirane biterwa n'uko badafite ururimi rwabo. Ururimi rwabo narwo rurakenerwa mu gihe byaba byiza, ni inyongera nziza. Ariko twe turareba imbogamizi za Pan-Africanisme kuba yagera ku ntego zayo, ntabwo ari ururimi ntaho bishingiye. Ibyo ngibyo ni urwitwazo. None se ubu ngubu aho igiswahili rero kitavugwa ni hehe muri ibi bihugu, cyane cyane bigeze aka karere? Ubu se dufite ubumwe? Ubu ni bavuga igiswahili, Uburundi n'iki, Tanzania n'ikiri, u Rwanda ni Ubugande. Ubu se dufite ubumwe? Ibyo bintu rero ni inzitwazo, ni ibintu biri aho ngaho bidafite aho bishingiye. Ariko turagusuhuje cyane rero, tuguhereza ikaze kuri Zed News Rwanda. Mugabo, tugiye kuganira ku kintu kijyanye na Pan-Africanisme. Aho abantu bibaza bati se kuba Afurika itagira ururimi ruyihuza rwayo gakondo, ariko ugasanga irahuzwa n'indimi nk'Ibyongereza n'Ibifaransa, indimi zikomoka mu mugabane utari uwacu Burayi, ese ubibonamo izihe mbogamizi? Ese uko ubona Afurika yagashatse ururimi rwayo ruyihuza mu mwanya wo guhuzwa n'indimi zo mu mahanga? Ntabwo ikibazo afurika itagira ururimi. Ugomba kwiyenza no gushakira ibibazo aho bitari, kubera ko ntabwo imbogamizi ziri mu mikoranire y'abayobozi bayoboye umugabane ziri mu kuba badafite ururimi rwabo. Umuntu utekereza rero ko ikibazo kiri muri Afurika gishingiye ku ndimi zivugwa, nibwira ko aba ashaka urwitwazo rwo kujustifiya cyangwa se guhisha ikibazo nyakuri icyo ari cyo.
Impamvu nari mbikubaje nigeze kujoininga Twitter Space aho abantu bari bateye impaka cyane bavugana. Bamwe bavuga ati ururimi si ikibazo, abandi bati ni ikibazo. Ntabwo ururimi n'ubundi ntabwo ururimi rwaba igisubizo cyane kuko cyane ko rudakomoka ahangaha, ariko ntabwo umuzi w'ikibazo ari ururimi. Ndagira ngo utandukanye ibyo bintu byombi. Ntabwo ikibazo Afurika ifite ari uko idafite ururimi rwayo. Ikibazo Afurika ifite ni ikibazo gishingiye ku myumvire y'ubuyobozi bwayo. Imyumvire n'ururimi rero sinzi ahantu umuntu abihuriza cyane, kubera yuko hari aho ibintu bishobora kugenda neza abantu bavuga ururimi rwabo, hari aho bishobora kugenda neza batavuga ururimi rwabo, hari n'aho bishobora kugenda nabi bavuga ururimi rwabo. Ntabwo icyo ari ikintu gikwiye gufatwa nk'urwitwazo, nubwo nacyo gishobora kuba kimwe mu mpamvu zitinza ubumwe nyakuri bw'abantu. Ariko ni gute bitaba ikibazo kandi panafricanism mu mahame yayo yumva yuko nayo igomba kugira ngo Afurika ibe hamwe ari uko yanagirana n'ururimi rwayo gakondo ruyihuza irumwe cyangwa ebyiri kandi bavuga yuko kugira ngo uhuze umugabane bigusaba ururimi. Ubuse wowe gerageza usobanura uburyo ibihugu kwihuza bisaba ururimi. Birasaba ururimi kubera ko urwo ibyo bihugu bivuga uyu munsi bitarwumvikanamo, igihugu kimwe kiravuga ikindi nticyumve. Umuyobozi w'umugabane cyangwa se wa AU aravuga abandi ntibumve. Ikibazo cyabaye ururimi mu ruhe rwego. Ntabwo intego zatangijwe no mu ryango cyangwa se iyi movement ururimi rwo rwa mbere hari harimo kuba ibihugu byagira ubwigenge independence, hari harimo kuba hashobora kubaho ubumwe bwa Afurika, ndetse nabyo byaje kubyara umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Hari harimo kuba ubukoloni bwahagarikwa cyangwa se bwavaho, bwaba ari ubukoloni ubu ndetse n'ubwabanje. Ntabwo rero nimbwira ko ururimi ari rwo rwabujije ibi bintu byombi kuba biri function. Kw'abantu benshi ariko nabyo narwo rwaba kimwe mu byifuzwa ko byagerwaho, ariko ntabwo numva ko ariho umuzi w'ikibazo cyangwa se ariho hashingiwe inyubako yageza panafricanism ku ntego zayo. Ntabwo ariko byo muri izo ntego zayo utekereza ko ururimi rutazamo. Abantu benshi usanga babivuga atari ko kuki Afurika itagira ururimi rwayo ruyihuza, kuko hari n'inama yigeze kubera muri Ethiopia bemeza ko igiswahili kigomba guhuza Afurika. Ubwo urumva ko wenda ikibazo cyo kuba Afurika itashyira hamwe n'ururimi rurimo kubera yuko bahisemo igiswahili. Ntabwo ryewe mbibona gutyo, nibyo nakubajije wowe nyereka aho bishingiye. Kuko ubuse mu Rwanda habaye jenoside, abantu jenoside yakorewe abatutsi, abantu bica abandi ari uko batumvikana ururimi. Se ruba ishingiro ry'ubumwe ryari? Ururimi mvuga ni ururimi uvuga ngo ni urwanjye rukomoka. Ibyo ntaho bihuriye. Ntabwo abantu kugira ngo baryame cyangwa se bagira amakimbirane biterwa n'uko badafite ururimi rwabo. Ururimi rwabo narwo rurakenerwa mu gihe byaba byiza, ni inyongera nziza. Ariko twe turareba imbogamizi za panafricanism kuba yagera ku ntego zayo, ntabwo ari ururimi ntaho bishingiye. Ibyo ngibyo ni urwitwazo. None se ubu ngubu aho igiswahili kitavugwa ni hehe muri ibi bihugu, cyane cyane bigize aka karere? Ubu se dufite ubumwe?
Yo reka. Kongo ni bavuga igiswahili, Burundi n'iki? Tanzania n'ikiri, u Rwanda ni Uganda. Ubuse dufite ubumwe. Oya. Ibyo bintu rero n'inzitwazo ni ibintu biranga bidafite ubushingi, ariko nta dushoboye kwadressinga ibibazo muzi ururimi ruje rwaza rurushaho kubi kurushaho kubitunganya kurushaho, ariko ntabwo ariko twashingiraho nk'impamvu nyamukuru yatindije ubumwe bwa Afurika, yatindije intego za Panafurika. Hari ibindi bibazo bihari kandi n'abayirimbo barabizi. Ese naho ko panafricanisme ni igitekerezo cya muvuma kimaze imyaka irenga 60 kugeza na n'ubu ngubu rwose abantu baracyahatana. Ese ku giti cya ubona ko ko panafricanisme izashoboka koko? Je ni kibazo cyiza. Biragoye kuburyo ishobora no kudashoboka kubera ko bimwe mu bibazo abanyafurika tugira, twanga kwibwiza ukuri, tugashaka kwibwira ibyo amatwi yacu n'imirari yacu yifuza, ariko ibyo ntabwo ari byo. Usanga rero ibintu bimwe na bimwe bishaririye amatwi yacu, tutabikunda, tubihunga ndetse n'ubivuze tukamwajama, ariko nibwira ko dukwiye kwibwiza ukuri. Ntekereza ko igihe kiba kigeze mu mpamvu zituma tudagira aho tugera harimo kwanga kwibwiza ukuri ngo dusuzume ibintu mu kuri kwabyo. Panafricanisme ni igitekerezo cyiza, ariko abarosi iyo ndoto bose nta n'umwe ukiriho. Biragoye rero gusohoza indoto utarose, uvuga ngo ugiye gusohoza inzozi utarose bisaba akazi kanini cyane. Ngira ngo mbwira ko icyo ni impamvu nyamukuru gikomeye cyane, inzozi zirimo kugerageza gusohozwa n'abatarazi bose. Niyo mpamvu bimeze bityo, bisa bityo, ubona ari ibintu bidafite aho twashingira tuvuga yuko hafatika muri iki gihe cyacu cyo bita modern Africanism. Aho twashingira dushima tugejejeho nk'umugabane, biragoye, biragenda buhoro, birasubira inyuma, birimo umwiryane, kubera ko ari ibintu nyine bitari, ntabwo ababifite aribo ba nyirabyo. Icyizere cyo njye ku giti cyanjye mbona igihari, ariko mu myaka myinshi iri imbere ho ko dufatiye ku rugero muri Burkina Faso, ujye ubona ujye ukurikirana amakuru yawe ukuntu bihagaze, abantu benshi abanyafurika benshi barishima no muri za Mali, dushobora no gukeka ko bishobora kuzafata no mu bindi bice bya Afurika. Mali ntabwo nushaka kuzana biriya bihugu bya Mali, Burkina Faso, ntabwo bigejwa hariya na Panafricanisme. Nta n'uruhare yagize mu kuba bageze kuri uriya rwego. Bariya ni abantu, ni ikintu cyakozwe n'ubuyobozi, bariya ni abarevolusiyoneri, ni abantu, ni generasiyo yari irambiwe imikorere ya generasiyo ishaje. Kandi ngira ngo niba wibuka neza, ubungubu ari amahanga yarayanjamye, yajamye biriya bihugu byishyize hamwe, ari Afurika yuzuye ubumwe. Ntabwo yigeze ibashyigikira, ari CEDEAO ntiyigeze ibyo bita Regional Economic Commissions, nta n'umwe wigeze ubashyigikira ngo tuvuge yuko maye bumva yuko kandi bashimishijwe n'uko aba bana urubyiruko cyangwa ino generasiyo izamuye spirit y'abatangije Panafricanisme y'ubumwe ndetse no gukora. Ahubwo usanga barakatswe, baratukwa, bagerageza no gufatirwa ibihano, kandi babifatirwa n'imiryango babarizwamo ya Afurika. Urabona ntabwo wambwira ngo ni Panafricanisme iriya irimo kubikora. Nta kintu Panafricanisme yashimirwa ku birimo kuba muri kariya gace. Biriya ni ubuyobozi, kandi zimwe mu mpamvu Panafricanisme igenda
inabura imbaraga no uko iri mu bayoborwa ntabwo iri mu bayobozi ntabwo ari kandi itangira yatangiriwe mu bayobozi ubu rero abayobozi bacu abayobozi b'ubugabane nta n'umwe uri n'uyifite ayifite mu ibanga ry'umutima we ariko nta n'umwe ushobora kujya hariya ngo ayirwanirire yemere no kuyipfira nk'uko abandi bayipfiriye ibyo rero bituma irushaho kubaho ari ikintu kiraho kimeze nk'akadahumeka ni ikintu kiri mu nyandiko ni ikintu kiri mu manama ni ikintu gifite bije abantu bakajya mu ndege bakajya mu manama bakanywa ibyayi bagataha ariko washaka umusaruro wacyo mu buzima bw'umunyagihugu ukabumura barabivuga neza bikaryoha bakajya kuma bakabyandika neza bikaryoha ariko nta musaruro wayo ugaragara kuri ku muturage ku munyafurika nyakuri ese buriya uko Afurika indwara irwaye hari akana nigeze kubona gasa nk'aho gashekeje ariko kanababaje mu kinyarwanda baravangwaga akabigasekwa nk'akeza ni akantu kari gatondetse imigabane yose igize isi yose uko ari irindwi noneho bagenda bashyiraho ibiza karemano bigiye bikunze kwibasira uwo mugabane muri Afurika hajemo politike ibintu bibabaje cyane se ibibazo bya politiki Afurika yacu ihura nabyo ubona bishobora umunsi umwe kuzashira tukagira ibindi bibazo birashoboka kubera ko niba birashoboka cyane icyizere cy'uko Afurika ishobora kuza gukira kirahari kubera ko nibura dufite ibyo dushingiraho birimo kuba nko muri kariya karere ka Afurika gaherereyemo biriya bihugu bya Burkina Faso na za Mali na za Guinea urabona wenda na Senegal nubwo nabyo bikirimo bibazo ariko hari icyizere ko biriya bishobora kuba urumuri rukurikira abandi mu bindi bihugu ariko abanyafurika uyu munsi duteye igitwe cyangwa tuyobowe n'abayobozi batari abacu nicyo kibazo dufite abayobozi ku masura abirabura dufite abayobozi ku mpu n'abirabura ariko umutwe ntabwo ari nyafurika bari aho ni abakozi b'abazungu abenshi bari hano bameze nk'abasigariyeho abazungu niyo mpamvu tubwira ngo mu ndirimbo za panafurikanizme harimo guhashya ubukoloni ingiyi yarabananiye nta nubwo ishoboka neokolonialisme twavuye muri kolonialisme imwe yari mbi cyane ya direct rule ubu turi muri neokolonialisme ya indirect rule barategekera mu bayobozi b'ibihugu bigize uno mugabane usanga umuyobozi adakora mu nyungu z'abaturage akora mu nyungu ze bwite ndetse n'iza bamushyize kuri iyo ntebe kubera ko bazi neza ko umwanya uwo wose igihe umuzungu abishakiye abakuraho cyangwa akabashyiraho ibyo rero ntabwo wabyita ko ari iby'inyafurika ntabwo ari iby'inyafurika ibyo ngibyo turacyari mu bukoloni umukoloni niwe wimika niwe wimura niyo mpamvu ubona n'abangaba bitwa ko bayobora mu nyungu z'ababimika ariko hari icyizere cy'uko bizakunda ko indi generation cyangwa izindi generation zizakurikiraho zizagenda zikarambirwa n'iki kintu cyo kubaho muri mu cyongereza babyita kubaho under siege ukabaho uri mu buretwa warafashwe bugwate warafashwe bugwate ariko buriya Afurika kuba yagira yatsura umubano ukomeye n'ibihugu byo mu burasirazuba nk'ubu bikomeye nk'Uburusiya n'Ubushinwa byo ntabwo bishobora kuba byafasha byayifasha mu kugira ngo yishyire hamwe ibe Afurika nziza Ubushinwa ntabwo ukunze Afurika cyane ari Ubushinwa ari ubwo Burusiya ari nta gihugu gikunze kiri mu nyungu zawe nta gihugu kiri mu nyungu zacu nk'abanyafurika cyangwa nk'abirabura icyo twabuze dukorana n'abazungu cyangwa se abanyaburayi
majyaruguru y'isi abanyaburayi ni nacyo dushobora kubura dukoranye n'uwo ariwe wese twashaka gukorana nawe ikibazo ntabwo ari uwo dukorana nawe ikibazo ni uko dukorana nawe turakorana nabo dute kuko nugaragaza intege nk'imbere yabo barakusarura nyine barakurya barakubo barashaka ibyo bifite akamaro ntabwo baje kubera ko gukorana nawe babibona nk'inyungu yawe baje kugufasha kugeraho ikibazo kiri mu buryo dukorana n'ibi bihugu ntabwo ari ikibazo kiri mu bo dukorana nabo nitugira rero nituba turi abantu dukoranyemo n'abanyaburayi birashoboka ko twakorana neza n'aba ngaba bandi niba koko hari amasomo twize ariko si ikibazo nyamukuru cyakabaye kibaza niba koko twarize niba Afurika ubona yarize kuko niba dufata Ubushinwa ufata igihugu nka Congo yego byitwa ko biri mu Zambia nta mashanyarazi abayo amashanyarazi aba rimwe aza rimwe mu cyumweru igihugu cyari giteye imbere ni igihugu gifite umutungo kamere ikibazo cy'amazi n'amashanyarazi ni kirakomeye hariya muri kiriya gihugu kandi cyari cyarahaye Abashinwa icyo wita nka access na free access ariko Abashinwa bajemo batwara iwabo nibyo nkubwira baje gusahura nk'uko n'abanyaburayi basahuye no mugabane n'abandi baguciye urwaho baragusahura Umushinwa rero ntaguca urwaho azagusahura Umurusiya ntaguca urwaho azagusahura ikibazo ntabwo ari ugukorana nawe ikibazo ni uburyo ukorana nawe Kongo uyu munsi igeze kuki ibirombe byayo by'amabuye y'agaciro yose byose ntibifitwe hafi ya byose n'Abashinwa n'Abarusiya ubuse igeze kuki ifite uwuhe muhanda ifite aya mashanyarazi ifite n'iki ifite wavuga ko yakuye mu mikoranire n'aba bantu ibyo rero kubitekereza gutyo ni ugutekereza cyane ni no kuba naive ngira ngo aho ngaho ntabwo ariho dukwiye kwibanda cyane dukwiye kwibanda ku guhindura imikoranire dufitanye n'abifuza ko dukora ko bakorana nawe ariko ibyo nari mbivuze kubera yuko iyo ugiye kureba muri abihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika izo za Mali za Burkina Faso nuko kuba byarabashije kwigobotora ubutegetsi bwabo mu majyaruguru nuko Abarusiya bababaye hafi simpamye yuko Abarusiya iyo bataha babyari kubashobokera umuzungu wese yakuba hafi bitewe nakubwira ko kuba hafi ntabwo ari imbuye bavuga yuko bari bafite ikiguzi bemeranyijwe ko bagomba gukura mu kuboko kuba hafi nta muntu uguha ibintu by'ubusa reka nta muntu uzana abasirikare be cyangwa se ngo agire uburyo agutakazaho imbaraga ze kubera ko agukunze ni icyo ari bukuremo ariko nubwo babaye hafi nibyo nakubwiraga ababasore bari bazi bafite gahunda iteguye y'uburyo bagomba gukorana nabo urabibona ko Traore ari mu bantu bafashe iya mbere kubuza ko amabuye y'agaciro n'ibindi byose biyongera gusohoka igihugu ngo bijye gukorerwa processing rwa hanze umuntu yagufasha gusubira iwanyu ariko ntabwo yagufasha kubaka niwe bireba nubwo ngo gukorana n'Umurusiya ntabwo byubaka Afurika ntabwo byubaka ibihugu byacu gukorana nabo bishobora kuduha amahirwe yo kugira uburyo twigobotora imikorere yari yaratubase cyangwa yari yaradushize mu buretwa ariko nuyivamo nawe tekereza ubundi buryo bushyashya ukore strategi nshyashya ukwiye ku masomo washyizwemo n'iriya mikorere kwizera umuzungu uko ariko kose ariwo hose ni urupfu ni uburozi uba wamaze kwiyahura uwo ari we wese rero wakorana n'Umushinwa nuko n'Umurusiya
uzibagirwa amasomo wigiye ku mikoranire ya y'uburetwa wa rumaze miki n'abandi icyo iyo miryo somo ryakabaye yahagombye kuba rero ari uba ngo uyango twese ngo ngo tureke abanyamerika tureke uburayi tujye mu Bushinwa bizarangira nta mpinduka ibaye ahubwo duhindutse ibiryo bya buri wese bitewe n'igihe cye Ubushinwa niba ari igihe cye azarya atahe naguhaye ingero z'ibihugu byahaye Ubushinwa rugari ariko ujyeyo urebe ujyeyo urebe Perezida mushyashya wa Zambia byamufashe gufata izindi ngamba ziremereye kugira ngo akureho iki cyuho cyatewe n'Abashinwa mu bukungu bw'igihugu cye baraza bakaguha amadeni menshi cyane amadeni bikarangira uwagurishije igihugu cyose ubwo se urambwira ngo ibyo gukorana nabo harimo cyangwa abarusiya bari ahangaha bari muri Congo bacukura bafite ibirombe n'ibyo ubuse ko bahari gukora DRC gukorana nabo byayihinduriye imibereho ubuhe gutyo byahinduye iki ahubwo birushaho kugenda bikwangirika so ibyo rero ntabwo ari ibintu ntabwo ari imitekerereze dukwiye kuba tukirimo muri iki gihe nk'abanyafurika bababaye igihe gihagije kandi bababajwe n'abantu bamwe ntabwo icyo niyo mpamvu ngira ngo parafricanisme nyine nk'uko turimo kuvuga ni ikintu kimaze kumera kadahumeka kiri aho kubera ko baragitangatanze kubera ko cyabuze nyine abagitangije intwari zacyo barazishe zirashira wakwibaza uti se zagiye ntabwo bishwe n'indwara ntabwo ari izabukuru bagiye bicwa n'aba bantu n'ubundi bagomba gusahura no kumara imitungo ya Afurika ubwo se urimbwira ngo niba wishe kizigenza wishe abakomanda b'urugamba uratekereza ko ingabo zo hari icyo ziri bugereho niyo mpamvu nakubwiraga ngo africanisme iri mu bayoborwa cyane kurusha uko iri mu bayobora iyo ni imbogamizi ikomeye ariko iyo ugiye kureba nka Captain Ibrahim Traore uriya musore uyobora ndamwita umusore kuko arandujaho imyaka mike cyane ni nk'itatu afite ibitekerezo ubona yuko bishobora kugeza igihugu cye ahantu hashimishije nko kuba yarabujije exportation cyangwa kohereza amabuye y'agaciro hanze ese abandi bayobozi b'abanyafurika ko bo babibona habura iki kugira ngo babe batera intambwe mu kirenge muke iyo nacyo gusubije ariko nakubwiye ko ari ukubera yuko badakorera Afurika Traore ni umwana ni generasiyo ibyawe n'uburibwe bw'uyu mugabane wanyuzemo Traore ni ikimenyetso cy'agahinda k'uyu mugabane rero agahinda k'uyu mugabane kazagenda kabyara ba Traore benshi ariko ikibazo twakabaye twibaza ngo ese abo ba Traore bazaramba bingana iki kubera ko n'ababatangiriye muri uwo mujyo ntibarambye bagiye bapfa ari abasore Traore bamaze kumugabaho ibitero bya coup d'etat udashobora kubara kuva yatangira kuyobora kiriya gihugu ukibaza se ibyo biratanga ishusho imeze ite imbere ku bandi bana cyangwa se ku rubyaro rumeze nka Traore ubu ni uburyo bwo kubatera ubwoba ni uburyo bwo kubazimya ni uburyo bwo kubakinyagaza kugira ngo n'uwari ugiye kuvuka iyo nayo yari igiye kuvuka ivemo itaragera aho igera ibyo ni strategi z'abazungu kandi iteka ni uko bagiye bakora niyo mpamvu urebye kuva muri za 80 63 kugeza muri za 80 na kangahe mu gihe cya ba Lumumba na ba Sankara hashize imyaka myinshi cyane tutongera kubona abantu bafite ibitekerezo nk'ibyabangaba
nuko bera yuko abazungu bashoboye gutera ubwoba no kwiyagaza ubushobozi bwashoboraga kubyara intwari nk'izo ngizo urumva noneho inda zakabaye zibabyara zikavamo imburagihe nicyo ngicyo tubona kuba guhera muri za 80 kugera uyu munsi mu 2025 nta kigeze kibaho ubwo twaragiye tugira abantu abakompaure n'abandi nk'abo ba mudutu bande bayobozi nyine nka ba Burubiya wa Kameroni ba Burubiya tukagira ubona bameze nk'aho babyawe n'indi imwe n'ubwoko bw'inda imwe kuko iyindi ifite icyuma gihora gikuramo impinja zitaravuka so dufite ikibazo cy'uko tubyarirwa abayobozi n'inda imwe kandi iyo nda ntabwo ari nyafurika iyindi inda y'inyafurika baragerageza kuyigira ingumba kuko igerageje kubyara gutwita uruhinja ruvamo rutaravuka uruhinja ruvamo rutaravuka n'urugerageje kuvamo bakarwica rutarakambakamba ni ibyo ngibyo iyo niyo realite ya Afurika nicyo kibazo dufite nta kindi naho ibindi ni za kadahumeka ziri aho ngaho umuryango wuzuye muri Afurika ni kadahumeka iri aho niyo mpamvu ubona ntacyo ibatwaye uriya muryango uri hariya ntacyo batwaye kubera yuko ni intare yivuga gusa ariko idafite amenyo nureba iyi Pan-African movement ni ikintu kiri aho tujyamo tukavuga tukanywa ibyayi tukandika tugakora presentation tukahiza ntacyo bibatwaye ntacyo bayatakaho kubera ko nta bushobozi ifite kuko ubushobozi bwayo bwari bushingiye ku buyobozi ku bayobozi kandi abayobozi indi ibyara abayobozi ubu ngubu iri mu maboko yabo iri mu maboko y'abazungu niyo mpamvu Pan-Africanism ntacyo ivuga yangiraho ya reka twizere ko bizashoboka kuko uko Afurika ikomeza iribwa ni na iko iri mu buribwe ni nako izakomeza ibyara nk'abantu ngo baturahure byo turabyizeye cyane kuko ntabwo bitinda ntabwo bizatinda bizagorana ariko ntabwo bizatinda kuko fata nk'urugero nka turahure uriya cyangwa n'abariya bandi bo muri Mali kuki ibihugu byo muri Afurika bihugu bigize uno mugabane ni bingahe byashoboye kugaragaza ko bishyigikiye bene iriya mitekerereze ni bingahe ntabyo rwose ibitarashoboye kwitandukanya nabo byarifashe cyane ibidashoboye kubakundana mu ruhame byaracecetse ukibaza uti se ubwo utekereza ko batarora ibirimo kuba oya barabibona ahubwo ntibashaka n'ababahatse bashaka kwitanya n'ababahatse ariko buriya ntibyaba bitera nanone ntibyaba binaterwa n'inyungu zabo bategetsi ba Afurika bamwe na bamwe baba badashaka no kurekura ubutegetsi akenshi tugashaka no kubyegika kubanyaburayi byose nyine nkubwira ibyo ngibyo nibyo nari nkubwiye n'ubundi ni inyungu zabo nyine ari inyungu zabo baba babiterwa n'iki kwitwara bene ako kageni ni inyungu zabo ariko inyungu zabo ni uko bahembwa n'ababahaye akazi bakabahemba kuguma kuri ubwo butegetsi bakabahemba kubaha izo mfashanyo barya babiba bakanabika iwabo w'abazungu n'ubundi usanga bose abayobozi bo muri Afurika wikendi bumva ko buri wikendi bagomba kujya kuyimara hanze mu Bufaransa nabo barahari twari tubafite bumva ko aho ububiko bwabo bugomba kuba muri biriya bihugu bose ubwo ngubwo ngo ari umunyafurika wumva atari umuzungu waje guhaha uri mu rugo rw'umwirabura
cyane. Turagushimiye cyane rero Mr. John Mugabo ku kiganiro cyiza uduhaye ku ngingo nziza twaganiraga. Abantu benshi bajyaga basingiza Abarusiya n'Abashinwa, ariko ukuri kwabyo kuragaragaye. Nta Mushinwa nta Murusiya ugukunze kubikunze, nta n'uzabaho nuba w'uruhare bazakubye bagusiganze. Niwigira ku mateka ugashyiraho strategi zitandukanye n'izo wari usanzwe ukoreramo n'abandi, bizakungura. Ibyo niyo somo rifatika. Nawe kwishimira ngo haje nta mucunguzi w'umunyafurika uri mu ruhu rw'umuzungu, ntabwo rwose nta wigeze abaho nta uzaba. Turagushimiye rero, tuzasubira ubutaha. Mu Kinyarwanda baravuga ngo imvura igwa ntisubira. Yego, murakoze namwe. Yego.